Ndumva twaravuganye, umutware wanjye yarabuze. Uvuze ko duheruka kugira ikiganiro uvuga ko yabuze, yarabonetse? Ku murongo wa telefone turi kumwe na Madamu Theo, tuguhaye ikaze ku mbarutso ya demokarasi. Urakoze cyane. Mbere na mbere, mumeze mute? Yewe turaho, turashima Imana. Iyo umuntu abyutse aryamye akabyuka akabona biremeye, icyo umuntu agomba gukurikizaho ni ugushima Imana. Ku biganiro twagiye tugirana, ujye usoma komenti ziba ziriho? Iyo nabishoboye ndazisoma, cyane ko ndamaze n'iminsi ndi mu bintu byinshi, ariko ubu ngubu bwo ndabona nsa nk'uhugutsemo ukuntu. Izo wabashije gusoma wakuyemo iki? Byerekeye ikiganiro twakoranya. Yego. Izo nabashije gusoma ni iz'uko ndumva twaravuganye, umutware wanjye yarabuze, yaraburiwe irengero, nanjye narabashije ntibanansobanurire. Icyo nabashije kubonamo, wenda zose sinazibonye, ariko nuko abenshi bifuzaga ko yahabwa ubutabera. Uvuze ko duheruka kugira ikiganiro uvuga ko yabuze, yarabonetse? Yarabonetse ko samedi yashize twarabonanye, n'uyu munsi mvuyeyo nabwo namubonye. Ubushize ujya kumureba nyuma y'uko umubuze, mwaganiriye iki ubundi? Ubushize ntekereza ko nta bintu byinshi twaganiriye, n'iminota wenda bitari myinshi, ariko nk'umuntu twari tumaze ibyumweru bya kuri bibiri tutamubona, nkimubona namubajije aho yari ari, araseka ati nanjye nabonye banjyana, bambwiye ko ngiye kwita abafande umuyobozi wa gereza. Ati nsohoka gutyo uko nambaye, banshyiramo amapingu, nsohoka nyine nk'umuntu ugiye kugenda kwitaba. Ati mbona nyine banjyanye ahandi hantu. Ati rero namaze iminsi 12, iminsi 3 ya mbere nayimaze ntarya, nta kintu bampa. Urumva icyo twabashije kuganira nuko yambwiye ko hari ahantu hari hakonje, ntiyari yifubitse, ubwo iminsi yose n'ubundi yayimaze ari aho ngaho. Ngerageza kumubaza nti se baba baraguhaniye iki, arambwiye ati kugeza n'ubu ngubu navamo ntago bigeze bambwira ikosa naba narakoze ryatumye bantwara gutyo. Ego. Wowe wamurebaga wabonaga ameza ate, ubona ari umuntu wifitiye icyizere cyangwa? We icyizere aracyifitiye, ariko wenda ku ingaruka z'aho hantu bari baramujyanye zo ntabwo zabura kubaho, ariko icyizere cyaragifite cyane. Izo ngaruka ni nk'izihe? Kubona afite intege nkeya, ariko ubwo ni inzara cyangwa n'ibyo bindi byose, umuntu aba atabashije kuganira n'undi, cyane ko twaganiriye turi kumwe n'abantu benshi bari aho ngaho. Ariko nk'umuntu nari nsanzwe mbona asa rwose, naribonye ko nta mbaraga afite, ariko mpita ntekereza ko wenda ari ubwo buzima bw'ibyo yaciyemo muri iyo minsi yari ishize. Hari icyo ukeka se wowe ko yaba yarazize wenda cyatumye amuhana? Njyewe icyo ndi gutekereza, icyo natekereje nuko yari yanditse asaba gutanga kandidatire umwanya w'umukuru w'igihugu. Ibyo bintu rero bya kandidatire kuba yarayitanze, yayitanze nk'abanyarwanda nk'abandi bose, nk'uko perezida nyakubahwa perezida wacu ajya atubwira ati ntimukitinye mutinyuke, umuntu wese arashoboye gerageza. Nawe rero yabikoze nk'abanyarwanda nk'abandi bose, cyane ko mu myaka 3 amaze afunzwe nta cyaha ashinjwa kuko nta kimuhama. Impamvu mbivuga ko nta cyaha ashinjwa ni uko bagitangira gifungiye kuri sitasiyo ya Ribu batarajyana amageragere,
mu byaha bibiri bamushinjaga ngo gutanga amakuru y'ibihuha, ubwo nyine biri kumwe no guteza imidugararo muri rubanda. Inkuru bavuzemo icyaha bamushinjije barayifunguye, basanga icyo cyaha umushinjacyaha yavuze nta kirimo. Ikindi cyaha cya kabiri ni icyo kurema umutwe w'abagizi ba nabi. Ibyo byo kurema umutwe w'abagizi ba nabi byari bishingiye ku bantu bamushyize hamwe atarari kumwe nabo, batari bari kumwe, atarazi cyane ko bamwe ntabwo yari azi bahuriye aho ngaho, asanga ntabazi nabo bamwe ntibamuzi. Mu bantu basomye igitabo, abantu basomye igitabo nibo bafite kesi ivuga ngo kurema umutwe w'abagizi ba nabi. Icyo cyaha bamushyizeho abo basomye igitabo turi Kicukiro mu rukiko, bavuze ko Nsengimana Theoneste atari ari muri abo bantu. Bo ubwabo bagisomye barazwi, we ntago yari arimo, nibo babivuze. Urumva deja ibyo byaha byose bamushyizeho, ntekereza ko nta na kimwe cyamuhama. N'ikindi kimenyetso simusiga kigaragaza ko arimo nta cyaha yakoze, nuko umucamanza wasomye urubanza icyo gihe yaravuze ngo Nsengimana Theoneste dusanze nta cyaha kimuhama, twese twishima. Arangije atavuga ngo ariko dusanze yaba akatiwe iminsi 30 y'agateganyo mu gihe hagishakishwa ibyaha. Twumva ni ibintu biri mu rujijo, cyane ko n'abandi bantu bandi barafite imanza icyo gihe bari bagiye gusomera, harimo n'abandi banyamakuru basanzwe ba hano mu Rwanda, abandi bantu b'abaturage bari baje nabo bari busomerwa muri iyo sare. Umucamanza yahise ahaguruka, bababwira ko bazababwinyisha ikindi gihe bazagaruka gusomerwa. N'urwo rubanza yasomye rwonyine, abantu bose barumirwa, ahita ahaguruka aragenda. Abandi bose bahise babwira ngo nibataye. Urumva rero impamvu kugeza ubu ngubu ni umwere, kuko nta cyaha na kimwe ashinjwa mu myaka 3 amaze. Iyo aza kuba hari ibyaha afite ashinjwa, aba yaragejejwe imbere y'ubutabera nk'abandi bose. Umushinjacyaha kubera ko yaba afite ibimenyetso bimushinja akabivuga, nawe yaba koko ibyo bintu bikamuhama agahanwa nk'uko amategeko abiteganya. Si uko rero byagenze, we bamufunze gutyo gusa nta cyaha kimuhama, nuko bamufunze gusa. Usobanuye byinshi ku bijyanye n'urubanza rwe. Uyu munsi urubanza rwe rugeze hehe? Urakoze cyane. Ibyaho urubanza rwe rugeze mu ntangira z'ukwa gatanu, nandikiye ministre n'urukiko n'ubushinjacyaha bukuru, bandikira mbasaba ko bamurenganura umunyarwanda nk'abandi bose, kuko ntabwo wambwira ukuntu imyaka 3 umuntu ayimara nta kintu kimuhama ari aho ngaho gusa. Kandi bigeretseho ko afite umuryango, ni umugabo ufite abana 5 n'umugore n'abandi ku ruhande. Urumva rero gufata umuntu ukamumaza iyo myaka yose utamugeza imbere y'ubutabera byibura ngo natwe famiye tumenye, turabizi ko n'ubundi turabizi ko afunzwe gutyo gusa nta cyaha kimuhama. Ubwo rero maze kwandikira izo nzego zose nkubwiye, ministre yaransubije kuri imeri le safety, ku rukiko bampa icyumweru nzagaruke gufata igisubizo, nsubirayo barambwira bati perezida yaragusubije. Ise yansubije iki? Barambwira ngo yaguhaye mu kwezi kwa 7, ariko kubera ko nzi ko buri gihe njye numvaga, kubera ko mbimenyere rwose ko bashobora kukubwira ukwezi wajya kubaza itariki bakavuga ngo tuzagaruka iki gihe tukubwira itariki, wajya bakabyemura bakagenda babyemura. N'ubundi ubwo navuye ntabyemeye, ndavuga nti ni kwa kundi bisanzwe bimenyerwa. Noneho bampa igihe cyo mu kwezi kwa 6 kugira ngo nze mbashe gufata itariki kare nanamumenyesha. Bari bambwiye muri 20. Kuri 20 rero nari nifite ibindi birori nari ndimo byanjye,
ntabwo nabashije kujyayo. Ariko kuri 21 ejo kuwa gatanu nibwo nagiye ku rukiko kubaza, barambwira ngo bamuhaye itariki. Bambwiye ngo bamuhaye itariki, ndababaza nti ni iyihe? Barambwira ngo ubwo nubwo nasanzemo, n'ubundi n'ubushize niwe nari nasanzemo, yari yansubije kuri resebusiyo. Arambwira ngo bamuhaye itariki 16 z'ukwezi kwa mbere 2025. Numva ndikanze, ntamubwira nti ryari? Asubira ndamubwira se ni iyihe mpamvu ituma mumuha iyi tariki yose? Arangije numva mbese ndikanze, ndanamubwira nti tukiri Kicukiro twasabye basabye baburana, kubera ko ibyo byaha bamushinjaga ari by'ibyo yatangaje kuntuza nk'umunyamakuru, ariko bajya kumuhuza n'abandi bantu badafite n'ahantu bahuriye n'abantu bahakanye, dusaba ko bamutandukanya. Ikirego cye bagitandukanye by'itangazamakuru akaba ari by'abazwa iby'abo bandi, kuko bavuze ko batari kumwe batanamuzi. Ubwo ntabwo bigeze bamutandukanya. Ndangije rero ambwiye iyo tariki, ndamubwira nti se twa twasabye ko mumutandukanya mukaba mwarabyanze, none iyi tariki mumuhaye? Kubera iki mumuhaye itariki y'umwaka utaha n'igihe amaze arimo arengana? Yaransubije arambwira ngo impamvu bamuhaye itariki ni ukubera yuko atigeze yemera icyaha. Ndangije ndamubaza nti none se nyakubahwa muyobozi, umuntu yemera icyaha atakoze? Ntiyansubiza. Nti none se ubushinjacyaha nta bimenyetso bifatika by'ibyaha ashinjwa bwaba bufite, ku buryo bwaza bukamushinja nawe akaba yakisobanura cyangwa bikamuhama? Niba ubushinjacyaha koko bufite ibimenyetso by'ibyo byaba umushinja, niyo mpamvu ituma butinya kujya mu rukiko kumurega ibyo byaha? Ngo ndangije ndahaguruka ndataha nta kundi, ubwo ni ugutegereza hanyagasani. Gusa birababaje, n'ibintu bibabaje pe, n'ibintu bibabaje kuba umuntu yamara imyaka 3 ikaba igiye kurenga, umuntu arimo nta cyaha afite, akagumamo gusa bakamugumishamo gusa ngo nuko abazwa atigeze yemera icyaha, ku bintu byagaragaraga no mu rukiko bakiri muri sitasiyo ya polisi bataramanuka bajya mageragere. Ibyo byaha rwose nta byari bihari, kuko ibyo bamushinjije bafunguye iyo nkuru basanga ibyo umushinjacyaha yavuze icyo cyaha ntikirimo. Barebye byahene ngo by'umutwe w'abagizi ba nabi, kureba umutwe w'abagizi ba nabi bariya bamushyize hamwe basomye igitabo nabo barahakana ati reka reka, uyu muntu ntago twari turi kumwe, twebwe twari turi kumwe n'aba n'aba, uyu ntago yari arimo. Urumva mu by'ukuri imyaka yose amaze ayimaze ari y'agatsi, ni umwere. Niyo mpamvu rero nk'uko wagiye umbaza ngo niyo mpamvu ngo ukeka nkeka ko impamvu yashyiriye gihano hari uko ashobora kuba yaranditse atanga kandidatire, barangiza bakanga kumusubiza, ahubwo bagahita kuko yandikiye gereza, yandikira komisiyo y'amatora, banga kumusubiza. None se ubundi yari kuyitanga gute kandi afunze? We yarasabye gusaba ni ugusaba, kandi ntekereza ko niba bashobora guha abantu nk'impushya zijya gutaha ubukwe cyangwa n'ibindi bindi byose bayigiye baha abantu ngo impushya bakagenda, nawe ntekereza ko iyo babona bikunda gusaba ni ugusaba, nta wiyima umwima ahari. Yarasabye ariko niyo babona bidashoboka bari bumusubize, bakaba banamubwira ati kubwo impamvu runaka ntago bikunze. Ntekereza ko ari nayo serivisi ikwiriye
mu minsi yashize wasangaga hose customer care, ariko mu by'ukuri customer care ni uko umuntu ashobora kuza gusaba serivisi nubwo utamusubiza icyifuzo cyangwa ugisubize, ariko byibura ukamufasha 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 ukanamusubiza neza. Rero nyuma yo kuvayo ku munsi w'ejo, uyu munsi wagiye kumusura, wasanze ameze ate? Mwaganiriye iki? Niyihe mpamvu yari itumye ijya kumusura? Impamvu yari itumye ijya kumusura yo ni iyisanzwe, kuko iyo nabishoboye buri wa gatandatu njyayo, cyane ko ni umugabo wanjye, nta wundi muntu navuga ngo baramusimbura cyangwa mvuga ngo arangirayo aramutse abonetse sava, ariko ni inshingano zanjye zo kujyayo nkajyayo nkamusura kugira ngo byibura ndebe uko ameze, abashe no gusohoka afate akayaga agere hanze. Mwaganiriye iki? Twaganiriye ntago wenda ari ibintu bigize, twabanje kuganira ibisanzwe by'iwacu mu rugo, mubwira ibyanjye wenda by'utuntu twese wenda umuntu agenda ahura nabyo by'ibiki byose ngenda mubwira, nawe rero ambwira ko ari aho, gusa ikintu kindi yambwiye ko ku itariki 18 yatanze ikirego mu rukiko rw'ikirenga, ko yandikiye komisiyo y'amatora ayisaba ko yamwemerera ikaba yatanga kandidatire ntimusubize, ahubwo nyuma batamusubije agahanishwa igihano atazi, ko yifuzaga ko niba iyo bishoboka nk'umuntu akwandikiye wamusubizwa amubwira uti wendiye kandidatire yawe ntiyemewe cyangwa se iremewe, ariko kubera wenda gutya na gutya umuntu wese afite urumva we yanditse kugira ngo yari ari gusaba, ariko mu by'ukuri ubwo busabe bwe ntago azi niba byaranabagezeho ntago abizi. Ubwo rero yaratanze ikirego kugira ngo amenye koko niba n'iyo komisiyo y'amatora urwandiko yabandikiye rwaba rwarabagezeho, wenda aribo babikoze cyangwa hari ahandi hantu byapfiriye. Ubundi se urwandiko yarwanditse ate? Ntago yabimbwiye, kuko urabona ntago byemewe kuba nagera, ariko yandi uravuga urwandiko rumeze rute? Urwo rwandiko yandikiye kandidatire cyangwa n'urwo urwo rwo gutanga kandidatire? Gutanga kandidatire nayo ntago narubonye, ariko yararwanditse asaba gutanga kandidatire, na rwa rundi mwagiye mubona kuri YouTube asaba uruhushya. Komisiyo y'amatora yandikiye urwayo rwa gereza asaba ko bamwemerera akaba bamuha nawe agatanga kandidatire akaba yanahabwa n'uruhushya. Nk'umuntu n'ubundi umaze iyi myaka yose nta n'icyaha kimuhama kandi ari n'umwere. None ubundi kuki ibijyanye n'urubanza rwe ari wowe ubyirukamo cyane, nta wundi muntu ugufasha, nta mbese nta mwunganira mu mategeko afite, bimeze bite? Urakoze cyane, wenda aho ngaho sinzi nari nanabyibagiwe. Urumva umwunganira amategeko hari amaze iminsi ajyayo bakamumwima, yagiye inshuro zigera muri zingahe bakamumwima, bakamubwira ngo ntahari, bakamubwira n'amazina atari ati hoya uwo nshaka ni uyu nguyu, yagiye inshuro nyinshi bakamumwima. Bari basabye no kugira ngo bamuhuza n'urubanza, nabwo bari baranze bamuhuje n'urubanza ejo bundi ageze yaragiye muri kasho, nibwo bemeye kwakira kugira ngo bajye mu ntuza mu rubanza rwe,
urumva umunyamategeko yagiye ajyayo, barasabye, bamaze igihe basaba kugira ngo urukiko rubahuza n'urubanza babashe kujya kubyitaho, kubyitaho bakabyanga. Urumva rero niba nta munyamategeko bari baranze kumuhuza n'urubanza, nta wundi muntu wundi wabijyamo usibye njyewe, ngomba kugenda nkajya kubireba. Nubwo nabimenye ejo nibwo nabimenye ko byagize, gusa byari byaranze. Akambwira ati nagiyeyo bamunyimye, bambwiye ngo yanze gusohoka, bambwiye ngo ntawe uhari, bakajya bambwira n'amazina atariyo. Urumva mu by'ukuri kuba nabyirukamo nta birenze, ahubwo ni uko bagiye abanyamategeko basaba urukiko ko rubahuza bakabyanga. Urumva rero njyewe nk'umufasha we nta kindi kintu nari bukora, ubwo nagombaga kubyirukamo cyane nkamenya buri kimwe cyose. Uyu munsi wamubwiye ku bijyanye n'itariki bamuhaye kugira ngo azajye kuburana? Uyu munsi nabimubwiye, nawe ntabyo yarazi. Yakubwiye ngo iki? We yambwiye aterega ibyo bakora barabizi, nta muntu n'umwe utazi ko ndengana no gushyira iyo tariki. Ubwo ni uburyo bwabo nyine, ni ubugome ubwo bari kudukorera nta kindi. Ubwo urateganya kuzasubira kumusura ryari? Ku wa gatandatu. Buri wa gatandatu ujyayo? Buri wa gatandatu, keretse iyo nabuze uburyo bwa deplasoma, ariko iyo nabubonye njyayo. Ejo bundi nabonye warasoje amashuri, wize ibijyanye n'iki? Urakoze cyane, warabibonye? Nabonye amafoto. Urakoze cyane, narayashoje nyine, nize nabi ariko ndiga. Wize ibijyanye n'iki? Na accounting. Ubu ni bachelor ufite? Mu bijyanye n'ibaruramari cyangwa n'icungamutungo? Icungamutungo. Ndumva hari ikindi wenda waba ufite ku mutima wasangiza abantu? Urakoze cyane. Icyo numva nasangiza abantu, yaba ari abadukunda n'abandi, ni ukubashimira uburyo bagerageza no kuba bakurikirana wenda ikibazo, nabyo biba ari byiza cyane. Harimo n'aba njya kumva nkumva ati duherukana kera, nabyumvishije bakaba arampamagaye. Abo bakunzi bacu bankunda, bakunda famiye yanjye muri rusange, ndabashimiye. Kandi ikindi cyo nabasaba ni inkunga y'amasengesho, kuko ni Imana yonyine izagira ibyo ikora kikagira n'abikoresha, nta kindi kintu kindi, kuko ibyaha byo ntabihari. Ni inkunga y'amasengesho. Murakoze cyane.